Yes, mwiriwe mwe mwese. Abanga uyu nguyu turi kumwe ni Mama Eminante. Mama Eminante yari amaze iminsi ari mu buroko cyangwa se afunzwe, ariko ubu tuvugana ari hanze, yarekuwe. Mama Eminante, nyuma yo gufungurwa urumva umeze gute? Biraruhije kugira ikintu ntangaza, ariko ndashima Imana cyane kubera ko ibyanjye n'ubundi ni birebire. Nabayeho nizera Imana, ariko uburyo ibikozemo inyeretse ko yabanye nanjye ari mu buroko, kandi inyeretse ko gusenga kw'abayizera ibikumva kandi ikadusubiza. Ndanezerewe cyane, kandi ikintu wenda uzakurikira namubwira ko nshima cyane umuntu wese wagize uruhare mu buzima nagize ndi hariya, kuko abantu ari aba bari hano, ari n'abandi benshi, ari n'abaje kare, abantu bafite ukuntu bambaye hafi. Utaraje nawe nta kibazo, narabababariye bose abanteye umugongo mu gihe nari mbakeneye. Hanyuma Mama Eminante, akazi k'itangazamakuru uragakomeza? Biragoye kugira ngo ngire icyo mbivugaho none aha ngaha. Nzabisengera ko ibintu byose Imana niyo ibitanga. Ngira passion, urabizi ko nakundaga itangazamakuru cyane. Biragoye umutima wanjye kumva ko nahita ndireka, ariko Imana niyo izanyereka niba ariyo nzira nkomeza gukurikira cyangwa ikanyereka ikindi. Murakoze, Mama Eminante. Murakoze.